Urabizi, hari ushobora gukomeza akora bibi avuga ati bariya badukurikirana bazagera aho baruhe, barambirwe, batureke. Ntabwo bamwe muri twe, keretse igihe ubuzima bw'umuntu burangirira gusa, naho ubundi ntabwo tuzabareka, tuzarwana rwose. Imana mugira ni uko hari ubwo hari ibitamenyekana, muhishirana mukagira mutyo, buri wese ibyo, ubwo nayo ni amahirwe yanyu murayafite. Ariko uzajya amenyekana ntabwo uwo uri we wese. Ubu rwose ni uguhangana, twarahendahenze, twaringinze, twakoze buri kintu cyose, mukanga mugakomeza mugakora ibyo mukora, kandi ntabwo muyobewe ibikwiriye kuba bikorwa, nta nubwo murinjije ngo ntabwo muzi uko ibintu bikorwa. Oya, mwese ahubwo muri igitangaza, mwese ibyo ibipfa bipfa kubera ko mwabigenje ukundi gusa, ntabwo ari uko mutazi ibikwiriye kuba bikorwa, ntabwo ari byo. Ahubwo mufite indi myumvire tutarasobanura neza. Reba rero muri ibyo byose navuze, ukagira utyo ukabona igihugu kiratera imbere in spite of that. Igihugu kiratera imbere, economy yakuze, ni mu za mbere zihuta muri Afurika, kandi mukora biriya. Just imagine. So, tekereza rero tubicitseho, tubiciye burundu cyangwa bigahagarara ibyo, noneho twagera kuri kangahe? Aho kugera kuri 6 twagera no ku 10 na 12%. Twakwihuta. Murashaka kugenda buhoro, harimo murashaka kudindira, hari warangiza ukabona abana bacu bamwe bagwingira, duhora tuvuga buri munsi, ariko mwebwe muri aho murashishe, mumeze mute? Urashisha abana b'Abanyarwanda umubare nk'uriya bagapfa? Urashisha mu biki abana, abantu bari aho barwaye bwaki? Urashisha mu biki? Mpamvu mudahaguruka mugakora ibigomba gukorwa kandi ko bizwi, kugira ngo abana b'Abanyarwanda nabwo murashaka izina, hari izina mu kugira abana barwaye bwaki kubera ko mudakora ibyo mukwiriye kuba mukora. Ubwo nabyo ni izina mushaka, murashaka kumenyekana ku isi ko muri abantu abayobozi bashishe ariko bafite abana barwaye bwaki. Iyo nayo ni intego mufite, ni intego, iyo ni intego abantu bazima bakwiye kuba bari bazima nk'uko nibwira ko mwari mukwiye kuba muri mufite. Barangiza abandi nabo bafite uko bameze, bumva ngo mwagiye mu hari ibintu mujyamo, njya numva n'ubu hari abagira ngo biri no mu nkiko, biri na hehe, kandi bakagaruka bagasa kuvuga ko leta igomba kubafasha. Abantu baba mu bintu bya ni nk'ibintu bya tombora n'ibiki, ugasanga byagiye ahantu hose, mwataye umutwe, mwasazega muri mu bintu byamara bamerana nabi mugasubira inyuma bakavuga ngo abantu bafashwe bararengana. Wowe wagiye mu bintu by'ubujura, urangije urasaba ko leta igufasha kugira gute? Hari ibi bintu sinzi ibintu byitwa niba ari share. Chia seeds ni ibiki? What is it? Ibintu mwagiyemo ni ibiki? Ukabisangamo abayobozi bose, abo bayobozi mwicaye aha murazi ibyo mvuga ko mubirimo. Mukajya mu bintu by'ubujura, biriya ni nk'ubujuraga, cyangwa guhora uri aho bahatisha tombora. Wowe wabeshwaho na tombora, wowe ubuzima bwawe urashaka kubushyira muri tombora. Ni nko kuvuga ngo ndaramuka cyangwa sindamuka, ukabijyamo. Muba muri bazima mwebwe. Ngibyo biri mu baminisitiri, biri mu ba generals, gisirikare, biri mu gipolisi, biri mu mukabajyaho mukajya muri chia seeds, niba ari chia seeds, niba ari iki. Mwamara guhomba udufaranga mwari mufite mwagiye muturunda mu mwobo uri budutware, mwarangiza mukaza ngo urareba ngo tugomba gufasha abaturage, ngo afasha abaturage. Ayo mafaranga iyo yabahaseho ubwo niba ushaka gufasha abaturage. Tombora mujyamo ni za tombora erega ubwo n'ubuzima bwanyu niko bumeze n'ubwa tombora. Bashaka kubaho muri tombora. Abayobozi mwicaye hano nimwe mbwira, ntabwo ari aha abandi bajya kubikora, nimwe murajya muri tombora. Ubu mwabuze ibindi mukora, murajya muri tombora. Abamaze gukora udufaranga akadufata twose, agafata miliyoni 10 akazishyirana ngo baramwungukira izindi 10 ngo abone 20. Wagenze buhora ariko uriruka ujya he? Urajya he? Wakoze ukayakoresha ukunguka indi 1, 2, ejo 3 ukagera kuri 20. Urashaka gusa mu isaha imwe ukaba ubonye uvuye ku 10 ugeze kuri 20. Ujye umenya ngo bijyana nuko na ya yandi 10 wari ufite ashobora abura, nabyo mujye mubyibuka. Warangiza rero ukaza ukaba babandi bagomba gufashwa na leta. Niba ari wowe warwaraga bwaki ahubwo bariya abana bazira ubusa, niba yagushiraga haryo ukarwara bwaki ukabyumva, naho udafite aho wirukira ngo ugiye kubwira ngo leta ngo ishyireho Prime Minister, nta fund. Sinzumve umuntu wakoze nk'ibyo yabindi rega bagenda bamwe ni nabo bakora bafata ibyemezo byo bakajya bakavuga ngo barashaka gufasha abaturage, ariko nibo bari aho bifasha. Ntagire n'ifaranga na rimwe nzumva ryagiye muri ibyo ngibyo ry'igihugu. Ifaranga ry'igihugu rizajya rijya mu gufasha abantu bakora bagerageza gukora, ntabwo ari abantu batombora. Abantu batombora ahubwo aho bakwiriye kujya ni hehe? Rezinefu tarante iracyabaho? Aho nibo bakwiriye kujya. Ari uwabishutse abantu, ari uwabigiyemo, bose baba bakwiye kujya aho ngaho bagahurirayo, noneho bakabikemura. Rero ngira ngo murabyumva, mwabyihanganiye, duherukana imyaka 3 ishize. Niyo mpamvu nafashe umwanya wanjye wose ngo Tugire byinshi tuganira. Naho rero ndagira ngo ariko mwisubireho, bayobozi, mwisubireho, abantu bakora ibintu. Ntabwo umuntu uzajya ubona umuntu uza kukwibutsa uri aho uhagaze mu mwanda, ahubwo ngo: "Ariko uyu mwanda uri hehe? Ntuwubona? Amaso yawe kuki atabona? Amaso yawe kuki atabona ibidakwiriye kuba bikorwa? Amaso yawe aguha iki?" Ariko amaso yawe aguha ikikuri mu mutima no mu bwenge. Iyo bibuzemo nyine ubwo, ariko wabishatse ubishyiramo ukabibona. Ndagira ngo rero reka ndangirize aha, hanyuma ubwo ibindi turakomeza tubiganire mu mwanya uri buze. Mbifurije inama y'umushyikirano nziza. Kandi ubundi ni iya kenshi. Ni ukuvuga ko dukwiye kuba tugaragaza nyine byinshi tumaze kugeraho, kuko dusuzumiramo byinshi, twumva byinshi. Murakoze cyane.